Salvation is my best gift ever. You're the tree of life. I was lost, now I am found. Uyu munsi tugiye kureba ku muvuduko w'ukuri. Ariko uwo muvuduko w'ukuri tuvugaho ntago ari ukuntu kuri gushobora kunyaruka, kuko tuzi ko ikinyoma cyo kinyaruka kigakwira hose mu gihe gito ariko ntikirambe. Reka turebere uwo muvuduko w'ukuri tuvuga ni uwuhe. Nushakisha ukuri nako kuzagushakisha, hanyuma kukubature, kukiza ingoyi y'ibyo urimo byose bikugoye. Ariko se ni gute uzashakisha ukuri? Ugomba kuba mu munyenga n'ukuri nako ukaba mu munyenga nawe ugakunda ukuri nako ukahakunda. Ukuri rero tuzi ko kudahera, niyo wagira ute ukuri ni kujya guhera. Byafata igihe runaka, ariko uko byagenda kose ukuri ni guhera kujya ahagaragara. Ikinyoma rero gikwira ahantu hose vuba kandi kigahera vuba. Ni ukuvuga ngo ikinyoma kirirukanka kigakwira ahantu hose vuba, abantu bakagihinduranya uyu munsi cyangwa ejo, ariko kikaba gifite agahe gato kigahita kikarangira vuba nabo. Ariko ukuri kugenda gahoro, kagenda gahoro, ariko kakaramba igihe cyose, ubuziraherezo. Ukuri yari ukuri guhora, ukuri iteka ryose, ntabwo guhinduka. Ntushobora guhindura ukuri. Uyu munsi ntabwo ushobora kuba ukuri ngo ejo guhinduka ikinyoma. Aho ikinyoma kirahinduka kuko abantu bakibeshya rimwe, uko bakibeshya uyu munsi niba bari ko bakibeshya ejo bagenda bagihinduranya, ariko kigahora ari ikinyoma, kikagera kigasaza kikubita hasi. Reka tuze kureba ukuntu ukuri gukubita ikinyoma hasi neza. Reka turebe. Kunda ukuri kuko ubugwaneza bwawe ntabwo uzawukinana. Iyo uguye neza ugakunda ukuri, ugahora ukorera mu kuri, byanze bikunze uko kuri kuzagaragara kandi kuzagufasha mu bihe biri imbere. Reka turebe rero icyo Bibiliya itubwira ku kuri. Zaburi 25:5. Nyobora mu kuri kandi unyigishe, kuko uri Imana kandi ukaba n'umucunguzi wanjye. Ni weho mizero yanjye kandi nizera muri weho umunsi wose. Nyobora, nyigisha Mana, kuko ni weho mucunguzi wanjye, niwe mukiza wanjye, niwe byiringiro byanjye umunsi wose, iminsi yose. Imana rero urumva ko iyo ufite ukuri ikwitaho. Iyo ufite ukuri irakuyobora, irakwigisha. Kuko ukuri dusoma muri Bibiliya, iyo utarakumenya ukagira Imana ukagusomaho gatoya gusa, wumva wahora mu kuri umunsi wose, kuva mu gitondo kugera nimugoroba, bugacya bukongera bugacya, ukahora mu ijambo. Njya nifuza kuvuga Imana, ngerageza kuba mu ijambo ko nshoboye, ariko ngize Imana nkajyamo ngaturamo simvemo. Ngize Imana nkajyamo nkagomamo simvemo. Noneho ibyo numva ibyo Imana igenda inyereka, noneho bikikora byose nk'inshuro 10. Kuko benshi muri iki gihe bibwira ko bazi ijambo ry'Imana cyangwa bumva ijambo ry'Imana cyangwa bazi ukuri. Turagerageza, abantu baragerageza, ariko akantu tuzi gashobora kuba kangana gutya. Kuko Bibiliya yandikwa mbere, ijambo ry'Imana ryandikwa, ukuri kukiriho, kukiyoboye isi. Nta buyobe bwari buriho cyane nk'uburi uyu munsi. Byagenze gute? Isi yagiye mu buyobe gute? Ibyo bintu byose ukabyibaza, noneho ukagenda ushakisha ukuri, ukareba, usanga ahubwo indimi z'amahanga bagiye bahinduramo ibintu, usanga zarayobeje abantu, aribwo buyobe bukwiriye isi muri ino minsi. Reka dushake ukuri, tumenye ukuri, kuko kuzatubohora. Ese bizatwara igihe kingana iki kugira ngo ukuri kugere ku ntama zisinziriye, kugere ku basinziriye, kugere ku bantu batazi ibintu biva niyo bijya,
bibwira ko bari mu kuri mu munyenga w'isi aho kuba mu munyenga w'urukundo w'ukuri kugira ngo bashakishe Imana. Abantu benshi nzi ko bazatungurwa ukuri kuzagenda kujya hanze kuko hari ibintu biba mu isi bigatungura abantu. N'umuntu wari uri mu isi avuga ibintu ko bigenze gutya nta kintu kibiri inyuma. Hari igihe rero kizagera ukuri nyakuri kukaza hanze, noneho ibyo abantu bibwira ko ariko kuri bagasanga ari ubuyobe buhambaye. Icyo gihe rero kizaza ryari kugira ngo uko kuri kuzagere no ku ntama zisinziriye, abantu basinziriye batazi ibyo barimo bakurikiye isi buhumyi. Uko kuri tubifuza ko kuzabageraho nabo bagakanguka. Iyo rero satani amaze kubona ko ikinyoma cye kitagifata, ibyo yagiye abeshya abantu ibisekuru n'ibisekuruza, satani icyo akora azana ikindi kinyoma, akongera kandi azana ikindi kinyoma, akazana ikinyoma gishya, akongera akabeshya, agahindura abantu byaba na ngombwa atari kubw'umubiri gusa cyangwa se mu mitekerereze y'abantu, ahubwo agakoresha n'ingufu zo ku mubiri kugira ngo aguhindure. Nubwo iki satani rero ahindura abantu kugira ngo ayobye uburari abajyane muri wa mujyi we w'ikinyoma, aho kugira ngo abantu bakanguke barebe ukuri. Kuko satani azi neza ko afite agahe gato niyibeshya abantu akabareka atabahinduye bazahita babona ukuri. Kandi babona ukuri satani bizabiranye nyine ko niba ufite ikinyoma hano umuntu akabona ukuri ntabwo asubira ku kinyoma, sibyo? Umuntu yamaze kubona ukuri akumva ko mu mutima we avuga ati uku ni ukuri kabisa. Ubu byanze bikunze iyo ikinyoma kiri aha n'ukuri kuri aha ububizi ntushobora kubihakana. Niyo wabihakana inyuma cyangwa ku munwa, mu mutima ububizi. Reka turebe rero ikinyoma kizahura n'ukuri mu minsi iri imbere. Tuvuge ikinyoma kikazenguruka kikihuta kikajya hose, ariko ukuri kukagenda gahoro ariko gutuje kwemye, noneho bizageraho bihurira. Ikinyoma nigihura n'ukuri, ikinyoma kizikubita hasi kizaba kirangiye burundu. Niko rero ukuri kuzagenda kuzazamuka nk'imbuto bateye mu butaka ikazamuka. Niko ukuri kuzazamuka, niko kuzazamuka nk'ingemwe bateye mu butaka kandi izamuka isoni ku butaka tegeza kugira ngo ijye mu butaka irengerwe ibihe byose, ariko nyuma y'igihe runaka ikazamuka. Kuriya rero izamuka, urubuto ruzamuka, niko kuri kuzazamuka no gukwire mu bantu bose, none abantu bose batangarira bakavuga bya bintu twebwira ko ukuri kumbi ni ibinyoma gusa. Nuko rero ibinyoma bizigirayo nk'ubutaka bwigirayo, noneho kuzamuka hejuru mu bantu kuyobore nk'uko byamye kera. Reka turebe rero nicyo gihe nibwo abantu bose bibaza, abantu bose bari mu kinyoma bizabagiraho izi ngaruka. Abantu bari mu kinyoma badafite ijambo, badakijijwe, bazagira izi ngaruka, cyangwa se n'izi ngaruka ukuri kuzabagiraho nikumara kumenyekana, bataragushatse ngo bagukunde, bataragukozwaga. Ese ntabwo bizaba byaratinze? Ese iso naho ntabwo zizabakora kubera ko wiriringiye ikinyoma ukagituramo n'umutima wose kugira ngo kivemo usanga ukuri. Ni ibintu bitoroshye, ni ibintu udashobora gutwara umwanya. Nakubwira ngo rero tangira witoze gushaka kuri ugukunde, kuko uri n'ugukunda nawe uzagukunda, kuko ubemo nawe ukubemo. Niyo mpamvu rero icyo gihe ubwo ukuri kuzatsinda kugaganza, ntabwo ari kera ni vuba, ntabwo ari kera ni vuba. Icyo gihe izizagira umudendezo, abantu bagira umudendezo kandi bagira n'ubusabane n'Imana, kuko bazamenya ko Imana ari Imana iriho, yahozeho kandi izahora igihe cyose, maze bahore mu munezero, bagire ibyishimo bidashira ubuziraherezo. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom. Salvation is my best gift ever. You're the tree of life. I was lost, now I am found.